Amategeko ya Repubulika Demokarasi ya Repubulika y'u Rwanda. Wowe Twiringiyimana Delphina, Izina ry'umugabo waryibagiwe. Theo mbera umugabo. Uretse gatoya dusubiremo. Izina uri gusoma ntabwo ariyo dufite hano. Uratubwira Mana sibo Theo, nta Theo dufite hano. Josiane nta dufite ryanditse hano. Musome amazina mwandikishije ari mu ndangamuntu yanyu. Sibyo? Urongera utangire ukoreshe amazina mufitemo hano gusa. Twiringiyimana Delphine ni mwene nde wande wande ugeze kuri barindwi. Ngira ngo hari umuntu wamukopezaga w'inyuma nawe nahagarike. Ndetse na Delphine nagerageje kumubwira ariko nawe karacika, ariko kubera ko ari umugeni reka tumudoborere, ariko ababaherekeje baraza kutubwira niba koko muri abo bageni dufite nta bari buze gusezerana bishiki na gisaza cyangwa abantu bari aho ngaho batarenze igisambo cya karindwi. Ni Sumbwe TV nk'uko bisanzwe. Njye wumva ndi Iyaremye Bernard. Uyu munsi wa none reka dutemberane tugere i Kanombe ahabereye umuhango ujyanye no gusezerana. Uyu munsi mukaba mureba uburyo byari byiza, abantu babukereye, ariko ntabwo rero bisanzwe kuko bajya bavuga ngo ubwoba bubaho ahantu henshi. Hari ahantu haba hari igitinyiro, buri wese yahagera akitonda, ugasanga yifashe neza, ugasanga yitwaye ukuntu. Ngira ngo bajya banavuga ngo ikizami ni ikizami, aho wakigiramo uko waba umeze kose, ikizami ni ikizami nyine. Bivuze ngo igihe cyose uba ufite ubwoba. Hano naho abantu bahagaze rero bakunda kuba bafite ubwoba, ugasanga bameze nk'abantu badatuje. Nibyo birimo kuba kuri abantu bari gusezeranira aha ngaha. Umwe yagiye kuvuga aravuga ati dukurikije uko amategeko ya Repubulika ya Demokarasi abitegeka, kandi ubwo ari kubivuga ari gusezeranira mu Rwanda. Ibyo byose nta kindi cyaba kibitera, ni uguhagarara ahantu maze wahagarara ukumva muri wowe ufite ikintu cy'icyoba, ugasanga abantu bihagararagaho bazi gusoma neza, barimo gusoma ibitanditse. Undi nawe agiye kuvuga yivugira izina rye, aba ariryo yitirira ko ari iry'umugabo. Ibi byose ni utuntu tugiye kureba akantu ku kandi, maze urebe udushya twabereye hano, harimo utuntu dutangaje. Reka nkureke nawe ubikurikirane, wiyumvire utuntu turi aha ngaha, uri buseke utembagare utangare. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe, nemeye nta gahato ko wowe Nsanzabaganwa Eric umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Wowe Muremagingo Eric, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Ingabire Shadia umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ingabire Shadia, maze kumva icyo amategeko ateganya, Maze kumva icyo amategeko ategeka, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Muremangingo Eric umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko Kadayi Turatsinze umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya. Biteganya. Abiteganya. Nemeye nta gahato ko wowe Florence Mukamurenzi umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi Repubulika kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jyewe Mukamurenzi Florence maze kumva icyo amategeko ateganya, nemeye nta gahato ko maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Sibomana Theobald umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije icyo amategeko ya Repubulika y'u Rwanda dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Imana sibo amaze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Mukambarushimana umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Mukambarushimana Josiane maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Manasibo Theo umbera umugabo. Uretse gatoya dusubiremo. Mukurikire gatoya. Amazina uri gusoma ntabwo ariyo dufite hano. Uratubwira Manasibo Theo nta Theo dufite hano. Josiane nta dufite ryanditse hano. Musome amazina mwandikishije ari mu ndangamuntu yanyu. Iyo urongera utangire ukoresha amazina mufitemo hano gusa. Njyewe Mukambarushimana maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Manasibo umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jyewe Twahirwa Innocent maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nta gahato, nemeye nta gahato ko wowe Kagerimana Batasi umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Hagenimana Matasi, yegereze mikoro neza. Njyewe Hagenimana Matasi maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Twahirwa Innocent umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Nemeye maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Nyirahirwa Claudette umbera umugore tukazabana nk'uko tukazabana uko twabyiyemeje dukurikije uko amategeko ya Repubulika Demokarasi ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Njyewe Niyonzi maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, Abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Nyirahirwa Claudette umbera umugore tukazabana uko amategeko uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Nyirahirwa Claudette, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Niyonzima mbere umugabo tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Ndatimana Emima umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Tuyishime Joseph umbera umugabo tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Wowe Twiringiyimana Delphine, izina ry'umugabo waryibagiwe. Ngaho ongera usubiremo, ongera utangire. Jewe Twiringiyimana Delphine, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Twiringiyimana Eric umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Imana Gorette, Sibomana Theobald na Mukamurenzi Florence, Mana Sibo na Mukambarushimana, Twahirwa Innocent na Hagenimana Matas, Niyonzima na Nyirahirwa Claudette, Tuyishime Joseph na Datimana Emima, Twiringiyimana Eric na Twiringiyimana Delphine, Iteyesu Shadrach n'Umuhoza Naome. Amasezerano bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kubashyingira nk'uko amategeko abiteganya. Biratungana hari ukuntu tubikorayo, hari ukuntu bikora, bitegetse biratungana, hari ukuntu tubikorayo, hari ukuntu bikora, bitegetse biratungana. Umugisha utanga wambi.